numuntu utangira cyo umva kwiga solfege sinzirimba we namubyumva neza ega ndi nkunze n'indirimbo z'Imana nazo ndazirimba cyane nasenga Umwami Yesu ni urumuri rwanjye umukunzi urese ubwo emawe ubwo waba utabyira umukunzi ra ubwo umva urambaza ati izere ugira abakunzi murabyumva katendeka Mwami orere none uramutse umbwiye ngo oya kuva nje nyifuka sinigeze mbona mama onjaye ndabasuje abantu bose mudukurikiye muri hirya no hino ku isi abantu mu burasirazuba mu burengerazuba amajyepfo amajyaruguru n'intara y'umujyi wa kigali wowe niba udukurikiye ukurikiye Emma Hills TV aho uri hose ndagusuje ukomeze kugubwa neza uyu munsi kuri kamera za Emma Hills TV tubafitiye umutumirwa muraza kunezerwa ibintu biraza kuba bimeze neza cyane nsigaye numva ngo ni wane ibintu ugiye kwa waneza Ya rero tudatinze nta bintu byo kujya higa no hino reka muho umwanya abasuzeho abibwire muraza gusobanukirwa byinshi byerekeye kuri umuvandimwe ibintu ni sawa cyane abantu abakunzi ba Emma Hills TV abasuje cyane amazina yanjye nitwa Izere Jambien nkaba n'umucuranzi wa gitara acoustique n'umuririmbyi numva ndo muri rusange ni byiza cyane rero mbangira ngo mubashe no kuba mwasobanukirwa neza kugira tugire umutumirwa uzi igitaro ubyumva neza cyane abandi bagiye batandukanye uyu Izere nk'uko mumaze kubyumva twamenyanye cyangwa namumenye ngiye kuri YouTube turi mu gihe cyaguma mu rugo uzi gucuranga neza cyane by the way sante namumenye rero kuri YouTube acuranga neza cyane nifuje rero kuba namenye ukuntu nanjye nyine namwigiraho kuko nanjye nkunda umuziki ariko ntabwo byabashije gukunda ndumva ari umwaka ushize nifuje ko twazahura ntibyakunda ariko uyu munsi tubashije kubigeraho gusa byari bitoroshye twahuriye rero kujya mujyamenya n'ahantu tuba twaramenyaniye namusanze ahantu ku ishuri abayigira buriya nubwo yenda atayobwe haraza kubibabwira niba ngombwa mubonye ndamumenye naramubonye YouTube so byari byiza cyane narishimye cyane guhura n'icyamamare so rero tudatinze tugiye uyu munsi kuganira ku rugendo rwawe rw'umuziki cyangwa urugendo rwa Izere gitari ya Izere gari yayimenya ate ibibazo byinshi muba mwibaza ngiye bimwe twabiganiriyeho nyine ariko ibibazo bimwe mugenda mwibaza araza kugerageza kubidusubiza muri iki kiganiro rero muraza kugubwa neza abantu bakunda umuziki abashaka kwiga gitari abakunda indirimbo za karanyuze n'izubu ndetse binoraza ko ari neza cyane yes twagiye rero Izere watangiye umuziki gari Muziki n'umuntu utangira cyumva ariko n'ubundi muziki bo yewe ni nize muri sogonderi hano nize muri sogonderi nize muri seminari seminari y'inkumba muziki maze mu maseri mara mu muziki urebye niho nakundi muziki ngera yo mu wa mbere premier yane n'umva ariho nahise nkundira umuziki ntangira no kwiga guhera ubwo mu wa mbere gake bigenda biza solfege najya naho umuntu avuga ati ho naririmbaga nkigisha indirimbo solfege ariko ndavuga ati nta byiza nongeye nasiba ngera kuri gitara acoustic nibwo byari muhe mwaka yari nko gitangira kwiga umuziki w'urumva yari mu 2013 tuzambwa kuko twagishwaga nabihaye imana urumva nibyo ariko nyine umuntu agenda byinshi agenda byigisha ariko urumva navuga ko aricyo ari mwe ari mwe umwanya ari bwo muziki nawe natangiye kwigira 2013 he ni urugendo rutoroshye turimo 2021 ubwo 2013 wa mbega wahise utangirira kuri gitari n'ubundi nk'uko tubona uyifite cyangwa mwa mbere icyo mvuga tugigera ni uwa mbere ni umuziki kwiga solfege sinzirimba we namubyumva neza solfege bisanzwe umuziki gucuranga urebye byaje nk'umuwanzi nsa n'uno mu myaka yo hejuru irangira
ubwo rero hari ikibazo mba mbese ntekereza cyangwa nibajije yuze solfège abantu benshi badukurikiye muhora mwumva ngo ibintu byo ya solfège ngarupeje ngo ibintu nk'ibyo ngo finger style basangiza abakunzi bacu solfège baba bashaka kuvuga nk'iki mu buzima busanzwe ni umuziki bo sinzi wenda abantu ntago solfège ni umuntu no muziki wanditse abantu bajye bona ngamvuge amanota y'umuziki musanzwe aku yasoma ukamenya kare yusoma nimba ari do kamenya ngo do yanditse aha ngaha niyo nsomye iyo niyo solfège gusorofia ukareba umuntu akareba indirimbo uko imeze ukayisorofia uko ayimenya mbese nikuri uko mbisobanura ntabwo tuzi tujya mu muziki koko noneho kandi byiza cyane gitari noneho watangiye kwicuranga ryari gitari tarana muri sogonde no kwiga nibiki nta byabaga byari nagoye kuyifatishaho numva gitari natangiye ndi kurangiza urebye imyaka ya saa sizi ngo nakunze gitari cyane ubwo sezemu ni muhe mwaka sezemu ngo ni 2018 tayari ubwo mwamahisemo namenya igihe yasoreje segonderi ni byiza cyane wakomeje kwiga ariko kwiga narakomeje kandi nk'uko bijya birangira urumva narangije dizemu 2018 do shomaje mbiha umwanya none nkomeza nyiga neza birushijeho mbiha umwanya mfite n'umwanya ubwo atahoraga nawe ibindi umuntu aba bimwoka ibyo ariko urumva ubwo nushomaje arangiye ubwo nkomeza kwiga hano mu wa mbere ntabwo naho turi Kigali nkomeza kwiga mu wa mbere muri kisite turi mu Kiyovu abantu batazi neza ahantu heza cyane ubwo mu wa mbere nkomereza hano muri kaminuza college of science and technology kenshi bazi nka kisite niga mining engineering ubu ngeze mu mwaka wa kabiri wa kaminuza kabisa imana ikomeze kugushyigikira ni byiza cyane mba ndi ko yasoza rero atari kovide nayo yabaye ibindi ntabwo biba byoroshye ni byiza cyane ubuse muri urwo rugendo rwose rw'umuziki indirimbo ya mbere wabashije gucuranga yaba ari nk'ihe indirimbo ya mbere nabaga yiga gusitaraminga n'ibiki indirimbo ya mbere ndimo twajyaga twigeraho dutangira urebye ndimo bita agasaza niba ari agasaza nanjye ntabwo numva uko yitwa ariko ncurange ugatumve hora mwami horere none sagashira mangawe kasanze inkumi ryanjye kati by'ukunyoza ibirenge nurakozwa na nyabarongo ayiwe nyabarongo umugezi utemba igihungu cy'icyomanzi kimwe kitari iwawo cyabonye ubukwe butashye maze kijya kwa ngombe turansindira iki gitero ayiwe mu gitondo naguha impano ni nawe undi ujya si umuntu ryaragatsindwa uraceceka ngo urigunze waseka ngo uramuryarya agukwiza muri rubanda ayiwe cy'icyomanzi hora mwami horere none hora mwami horere none numva ariko natangira aho nkiga gitari kabisa yewe ni byiza cyane wa nawe natwawe neza kabisa ubuse igihe cyo kuri ababindenze ariko nyine iyo ndebye abantu nyine b'urubyiruko abasore bakiri batoya nk'uko ungana n'abakuze nabyo ni sawa nta kintu bitwaye batarafata nayo cyangwa batabyumva nabi ariko ibonye umusore ukiri mutoya acuranga indirimbo nk'izo numva nyine birandenga numva binkoza ahantu cyane mba nishimye kabisa
ibyo bintu ni byiza pe umuntu subwo abonye ucuranga agahita avuga ati nange nyineye kuzacuranga nka Izeri byamusaba iki ya byamutwara nk'igihe kingana iki ngabo yabasha gutangira gucuranga indirimbo yenda zoroshye cyangwa yenda n'izikomeye ntago mbizi akunze umuziki ariko akavuga ngo nange nzacuranga nka Izeri cyambe birumvikana no kubikura nuko nabikunze cyo kiba gihagije kabiha n'umwanya ibindi byo n'ubushake wabigeraho nawe natwe n'ubushake no kwikunda byazimye tubigeraho umuntu yifu avuze ati ngiye wizere niwe muntu mise mazanyigisha gitari none nanyi niwe umuntu abizi sinzenda niwe uje unayigisha akavuga ati izere nkeneye ko yanyigisha wamwigisha cyangwa ntabwo bishoboka bo umuntu wanjye ariko mwigisha rwose twavugana mbo urumva n'umunyarwanda yuze ndiga ndabanda ndi kwiga n'ibiki byose ariko tushobora n'umuntu tukaganira twareba rwose nta kibazo n'abantu benshi ari abantu tujya dufashanya nta kibazo yewe mu mwegero urumva ko abizi neza kandi n'umwana rwose ugira umusore ugira umutima mwiza bizakona yavuze ngo umwana byaba ari ibindi bindi rero yagufasha ukamenya gitari ukayicuranga neza nawe cyangwa ukanamurusha bitewe n'ukuntu wenda waba ubikunze umuziki numva ngo ntawe ujya wurangiza niko numvise none ubwo bisaba injyana ku ngingo umuntu akibaza ngo yakubona gute yego wamufasha ariko mwavugana ese niba nta kibazo watanga nimero yawe bakazakugira bakakuvugisha niba bakeneye kandi n'uwagutera inkunga buriya nabyo baresa iyo umuntu akiga bakeneye ibintu byinshi no mu muziki birumvikana inimero yawe kuyitanga nta kibazo nimero yanjye bakubonaho nyine baba bakeneye ko hari icyo bagufasha cyangwa nawe wabafasha nimero yanjye wampamagaraho ni 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7
uri harande hantu bagusanga wenda nk'abari nko mu ntara bibaye ngumwe nko mu biruhuko burahagana eh mu biruhuko mbandi I Musanze of course mu ndo ndi Musanze mu rugo okay yebwo urumva bari no mu ntara namwe ntaga bibagiwe mwamuvugisha ubundi cyangwa ngo nyane cyane kuri WhatsApp nta kibazo nyane cyane kuri WhatsApp yeni mere ri WhatsApp iyo ngiye kuvuga iri kuri WhatsApp 0783344548 okay ubwo byumvikanye so rero nta handi hantu bakubona bafite wenda YouTube azabwa Facebook kandi Facebook Facebook yanjye nitwa Izere Janvier Facebook wasangaho mfite na channel yo kuri YouTube nayo ni Izere Janvier wasatinyukanye ukageraho ugakora subscribe ugasharinga nkajya mbashyiraho byinshi mugatera na comment wow ubwo babyumvise kuri YouTube ushyiraho ni indirimbo ni amasomo ya gitari ni ibiganiro ntabwo nshyiraho kavaze indirimbo runaka ariko abantu nibajya bakora subscribe na share birumvikana ibintu zabitangiye kugenda neza turimo nashyiraho twinshi cyane n'utwanjye tugiye dutandukanye kuko kugeza ubu turacyabitse abantu bakore subscribe byiza mbibahe rwose wihimbira n'indirimbo zawe noneho zihimba rwo kugeza ubu zirabitse ubwo ari abanya bakunda abazi abantu mbaza ati kamwe muri twoya ntabwo zitwereka utwumvisheho nk'akamelodi okay wow ni byiza cyane rero munyarukire kuri YouTube channel ya Janvier Izere mukore subscribe mutere comment murake ngamo mu bitekerezo mu musaba indirimbo n'umucuranze rwose ubyumva kabisa kandi nibukeneye no kuba wagaragaza impano ya buri umwegere ndumva yagufasha mukagenda mufatanya mukazamura n'ibintu bigagumya kugenda neza cyane ngayo nguko rero urumva ko ibintu biba bigumye kumera neza ubwo mwamenye social media zose mwamusangaho mukomeze kandi kumushyigikira dore na ko ari umusore ukiri muto rwose urugendo rw'umuziki rurakomeje okay kuri YouTube noneho abantu hari nk'ibintu wenda ujye ubona wenda nka challenge bikugora kuva watangira gukora kuri iyo channel yawe
ni byinshi ahubwo kuri YouTube birumvikana bisaba n'umwanya no kugira none cyane itaragera kure abantu bajye bakore subscribe itere imbere ubundi dukore dushyireho ibintu ariko kugeza ubu ariko turi mu nzira biracyamo nta kibazo okay ni byiza cyane wow urabona rero afite gitari iyi gitari ko ari nziza cyane ni yawe cyangwa gitari ni yanjye wow okay kamera urayifite si ugukoresha nk'iyo aho hantu kuri YouTube uba urimo gukoresha cyangwa uriyeranje ugatira ugakodesha kwiyeranja ni ukwiyeranja ugashakisha nyamuneka mu muremero urumva ko biba bitoroshye biriya YouTube bisaba ibintu by'ibishoro nyine na umwanya yabisobanuye byinshi ntabwo tubitindaho twikomereze gusa nyine mukomeze kumushyigikira ibintu bigumye kumera neza cyane okay ni sawa rero izere izere si urumva urugendo rw'umuziki n'iki n'iki izere agira umukunzi umukunzi urese ubwo ema wowe ubwo waba utabigira umukunzi ubwo umva urambaza ati izere ugira abakunzi urabyumva katendeka urabona ati izere ugira unese hari umuntu abavandimwe bose ari kubakunda urabona ati izere ugira abakunzi abakunzi barahari koko uzi gusubiza uranyemeje abakunzi barahari ntabwo waba ugira abanza rega abantu bose bari abakunzi okay njye nivugira ngo w'umukobwa umwe w'umukobwa umwe wasanga nawe umpamagaye buriya okay niwe se ngo nyereke wasanga ari nawe ariko okay turaza kumusuhuje nyuma y'ikiganiro buriya araza kunyereka amafoto nanjye nzijishaga kibindi mu bereke ari muri kigali nawe ni umukunzi uri mu Rwanda ukumva ko bitoroshye ni umukunzi uri mu Rwanda nta kibazo rwose telefone kandi ngo ndayiguhe yimfashe niko uza gukomera ntarebe ntari wana mwita buriya ntabwo abirenzereka sawa noneho reka dukomeze nyine umva ko kari agaciyemo nyine ariko buriya nyine ubwo urumva kuri aba kubahaye nyine ubwo abata kuduha neza yitwa nese ko wasanga ubabeshya ari benshi urumva cyangwa ari ibya nyabyo muvuge twumve niba n'aya ni umukunzi wowe ndamukwereka uramubona sawa ubwo nanjye buri butabwo tuzabatumira nabo bahari ibintu bigumye kugenda neza cyane wawe so izere uribona ubu rero urateganya ko uba wumva inzozi zawe ari ze ku kintu kijyanye n'umuziki kuko turimo kuganira ku rugendo rwawe rw'umuziki uwo muziki urumva umuntu abyiga mbere na mbere umuziki njyewe mwiga rega nkunze n'indirimbo z'imana nazo ndaziririmba cyane ndasenga umuziki wa mbere nawize mbere na mbere nshaka kugira ngo njye mfasha mu kwitagatifuza no mu gusenga no kuruhuka muri rusange ariko na ponite zibonetse zatuma ugira nk'akantu ukuramo nazo birumvikana biranyura wumva niyo tageti birimo kuba hari aho wangeza ukambara kuri levi imwe ukangeza ku yindi haba mu buryo busanzwe n'uburyo buri ekonomi na sipiriti wumva ukunda gusenga mu buryo bw'umwuka wawe usengera hehe ubwo mpise mbitekereza nsengera mu bakatolike nsengera mu bakatolike okay none uririmba muri korari birumvikana ntabwo wari umudaririmba muri korari korari nyirimbamo birumvikana abantu basenya muri katolike ndabemera mwubahwe kabisa ku kintu kijyanye n'umuziki iyo mbagezeho mpita mbivura kwa kuntu muzamura amajwi nyine neza amatwi ntazi ibintu nk'ibyo hano mba arisaho cyane gusa ntabwo watunyuzeho akarembo ko muri katolike niba ntakuzi niba ko muri gasirikare nyinshi si waka byawe njye nkwisaba imwe muri zo se akadomo bashaka mwami yesu ni urumuri rwanjye akaba n'amirukiro yanjye nta kintu na kimwe cyantera ubwoba ntikunge ukuntu utangiye kurya
uzaze tujyane nzagutwara ubutaha ewan umva kabisa iyo ni gahunda ahubwo kabisa nabikwemereye nanjye nzaza tu ibintu bikomeza kugenda neza babinshimishe cyane none se karakandi kabaza ubwo ntekereje rero cyane nyine ubwo mbariza abandi bantu nyine badukurikiye kwenda bimwe nge twabiganiriyeho hari akaririmbo wahimbiye umukunzi nk'umuhanzi se navuze ko mfite indirimbo nyinshi ntabwo kaburomo ntabwo watunyuza nka kamerodi birumvikana kumva neza karabitse ariko Okay. Nemu gumyo. Wasaga ntanawe reka. Ko twafashe ngahari, wasaga ntanawe. Ngarahari sha. Nasaga ntanawe. Nabizi bambwiye kunyerekana amafoto. Ariko twikomereza nyina ahubwo tuzamutumira bamubone. Eh mutubwire mujye muri comment mutubwire niba mukeneye kubona umukunzi we nizo ndirimbo. Ubwo nyine azisore ko mugumya kumushyigikira namwe murabyumva. Ibintu bikomeza kugenda neza cyane. Okay, hanyuma ubwo ngo urumva indirimbo yazigize ubwiro nyina ubwo mugende mukore subscribe muzazibona. Mundi ni bikomeza kugenda neza. Izere rero urabona ko cyane cyane abantu babahanze n'abacuranzi COVID yabakozeho cyane. Iki cyorezo. Hanyuma izere urumva nyine yagombye ko amashuri yagombye gukomeza agasoza na vuba none dore corona bintu yabigize naba ari kugize ngaruka abantu bose muri rusange. Amizere rero izere ni ubuhe butumwa yagenera abantu badukurikiye. Kuri kirezo ko remwe bamwe batangiye kugica amazi byagwango ngo ni ibintu bimenyerewe eh nige no kuma minsi ishize arimo abango batangaje ko ngo abantu ngo tugiye kuza kumenyera nyine abantu bakwiye kumenyera kubana na COVID none no mbagira kandi abanyarwenya tureka reka ahubwo tugomba twe kwitandukanya no tukanayirinda tukayihongera kure hanyuma ubutumwa izera genera abanyarwanda n'abandi sa dukurikira bari hanze kwisijwa no hino no buye ku cyorezo cya corona ko bintu bitoroshye bintu biraba nabi kurusha uko byari bimeze mbere bo abantu bakurikiye Emma Hills TV tumwe na bakuye cyorezo cya corona virus ibintu birakaze kwambura agapfukamunwa duhane metero aho turi hose kuko urabona aho none byahagarutse ni ukwitonda tugakwiza amabwiriza nk'uko byahoze corona nawe yagiye turacyari kumwe nawe yagiye turacyari kumwe abantu birinde kabisa n'ubundi byakaze dukurikiza amabwiriza yo kwirinda coronavirus COVID-19 amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ubundi ibintu bikomeza kugenda neza mukurikira ibiganiro byubaka sosiyete nyarwanda n'undi muntu wese muri rusange ibitekerezo byiza tubisangira hano kuri Maris TV tubazanira abacuranzi n'undi muntu wari wese waba ufite inkuru nziza yumva yaganiriza abadukurikira umunsi ku munsi ibintu rero bigakomeza kugenda neza cyane rero iyo ndi kumwe n'abahanzi tugiye kujya mu kanya keza cyane ngo umuntu wadukurikiye akaba ageze kuri umunota wabikoze neza cyane ukomeze gukurikira mpaka ikiganiro kirangiye umwanya rero numva nifuje ko twajyamo iyo ndi kumwe n'umucuranzi n'abahanzi muri rusange ntabwo njya nkunda kwiharira ijambo cyangwa gutinda mvuga ibintu byinshi nagira ngo twinjire mu kanya ko utaramira abantu badukurikira Emma Hills TV umunsi ku munsi bacurangira turimo indirimbo zigiye zitandukanye bizera ko ibintu biri buze kugenda neza turaza kugaruka tubasezera twajya umwanya rero wawe soko kwiteje ndwara bose ko nanjye numva gukunda waza kibanira uramutse umbwiye ngo oya amarira yakwisuka maze ukabona naje uramutse umbwiye ngo raza nagira ibyishimo byinshi umva ko nibuze kunsura kuvanjye nyifuka sinigeze mbona mama mbyaye namenye ubwenge
abandi bana bahamagara mama bahe ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara ibyo nabyumva umutima wanjye ukababara genda mbaza papa ni mama wanjye abahe Papa ransubiza ni yoko akubyaye yaradutaye yakunanye kera kera cyane ukiri muto unashoboye urugo rw'abatiri yego we Nashoro yuruko wabatini yego we Jena shimira papa kuyanyita ni muto niwe waneze akanozi micho yiza mubandi bana Jihe namuru shaga Niri muto Yaraki hanganiye Wasanga gakuita hirya hino Ashati umana we Uzima biza Wasanga gakuita hirya hino Ashati umana we Uzima biza Imana izafashe mama sibuke ko yasize umwana ukiri muto azapfe no kuzakureba uko nsigaye ngana yego we byonyine dukubitanye amaso nanezerwa cyane we Basanze nimereye neza nigishi wacu muri komini ukaza wimejeje neza ngababi Kigali niwo bariho nanga gusanga uwo dusangiye umurimo sinasanga uwo dusangira ingwaha none umurengushije rubavu Wasaga wimejeje neza Ivatiri nziza n'umushoferi Bibonye sinasuyaza Umwarimu namusezerera Nawe ari wowe mugenzi Ndakurahiye niko wari kubigenza None umurura Thank you.
shabu na wenye chamaze kubibona Susana mbana rafu yenzizu lukuno lwawe Chari chara nyowe yuko nsabije nsani Ibana kwandikira kakabarwa mukarura mukunsubiza ne magatima mungira yuko turara tubonanye Nagukora nifatiri nanga yanje nkaitu Ryo jambo aririmbisi na jawe ndibasu kunsamera Kese tsamerane konje Susana, ibugarutse. Yo, Susana, ibugarutse. Yo, Susana, ibugarutse. Yewe. Ewa, ni ibintu byari neza cyane. Njyewe nanezerewe, ndizera ko nuzareba iki kiganiro ari wese azanezerwa kandi ibintu bigakomeza kugenda neza cyane. Izere. Ibintu ko ari byiza. Ewa. Byari safe kabisa. Ewe rero, ubundi kereka dukoze ikiganiro wenda nk'icyumweru cyose. Njye kwaba nk'iminsi irindwi. Kuko, ni we kubona, umuntu ari kumwe nawe nyine bari sawa cyane kabisa. Njye nanezerewe ndizera ko n'abandi bose mukomeza kudukurikira ibintu bizakomeza kugenda neza. Reka rero ngushimire kuba waremeye ubutumire bwa Emaherezi TV, kamera ko twahura tukaganira, ugataramira abakunzi bacu, ibintu byagenze neza cyane. Njye nanezerewe. Murakoze cyane, murakoze kuntumira kabisa. Nizere ko abantu bakurikiye Emaherezi TV bakore subscribe bona sharing byose ibintu bigende neza kurushaho. Ereka rero urumva ko ibintu nuko byari bimeze, ibintu byari neza cyane hano, twanezerewe, tugiranye ibihe byiza. Nizere ko n'ubutani nitugutumira uzaboneka mutubwire rero, murabona ibintu bimeze neza cyangwa ntituzongere kumutumira? Ubwo mutubwire ukuntu mubibona, ibintu muzatubwira uko byari byifashe cyangwa uko mwabonye ikiganiro. Kandi wenda niba hari ikintu mwifuza kuba mwamubaza, nabaza abakurikira iki kiganiro, muzagihara muri comment hasi muri YouTube description cyangwa muri video description, hari hasi ahantu harantu bashyira ibitekerezo muri comment, mubyandike, hanyuma azabasubiza. N'abandi amubajije ibibazo byoroshye cyangwa bitagoye, kandi natwe tuzajya tuba tuhababereye. Nimugira icyo mukeneraho cyangwa mukeneye, muzatuvugisha tubagereho. Tubabarize rwose, twongere tumutumire buri cyose mwifuza kwa mwamubaza. Turi hano kujya dusangira ibitekerezo, ubundi umuziki ugomye gutera imbere, kandi tuzamura abantu bafite impano zigiye zitandukanye. Ndizera ko rero byagenze neza. Wakoze wadukurikiye kugera kuri uyu munota cyangwa kuri uyu mwanya. Mukomeze mukurikira Emaherezi TV nkuko yababwiye, mukora subscribe, musharing ibiganiro byacu kugira ngo mujye mubonera inkuru zacu cyangwa ibiganiro twakoze ku gihe, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza. Njye na Rema mwari guturuka muri Emaherezi TV, naho ubutaha. Bye bye, ciao ciao, hasta la vista. Thank you.
sunny sea.